nitahire nubundi nta ntabwo nasaba muri aka gasuzuguro kugeza ryari se Webite Byiza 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 uri kuzinga ibikapu Ndatashye Ngo Ndatashye Umugore wawe yanyirukanye Inde Mukuru wanjye Umugore wawe ugira bangahe Aisha yakwirukanye yanyirukanye Amuko yabwe nani sonegero mu ruriga Niga subundi kuwa nkanguje mu bitatwa kwica khe Ngo khe Igiki he Ubuzo mu bite bya narindi murabizi Umubwire rwa kana utazabe ncege nkanyoko Nginde Uri debe uru rucucuru rumara warunyabwo yawo wajyaga kunkura umujure bahe Yeka nyine magende ba ahubwo se narunweye yowe urebaye simwebwe mwari mwabishizemo Nje nabishizemo mwebwe nyine we na nyakso ninde washakaga kundoka Cyakoze n'ukuri ko imana nibwo amaze kubona ko abantu bagowe Iye ubuse we nabankuraga ngushaka iki None ikintu kibabaje n'ukuntu ufite imyaka myinshi urakuzura shaje wowe ngubu watungura wowe wabyara umwana urumva Wewe wakwiye mama zungu babana bakagutora. Ubusa nimba cyanje nkiti. Uri rizembe urumukambwe mbivuge gute. Ko waje kundera se ubundi nimba cyanje waje kugyana. Ah mugane nazaga kukurera gute. Ntabwo ariko bibi ntabwo bisanzwe. Ntabwo mbimuzi. Ntabwo bisanzwe ariko nyine byabaye. Ku buryo yifata bakakwirukana gutyo gusa. Yanyirukanye kandi nyine nuko byagenze. Harya ntiwambiye ngo mfitanye ikibazo by'iminsi njyewe ntabwo umeranye neza siko wambwiye shyamba naganiriye na benshi noneho ngiye ukuntu ubwonko bwanjye bumeze kugira ngo mfate ibintu bisaba ko bya bindi byose mbikuramo ndabyibutse ko twabivuganye ariko nubwo tutabanye neza ahisha ntabwo ibyo bintu yabikora ntabwo yabikora kandi yabikoze arabikora kangahe abikora kanga urashaka ko abikora kanga ushaka ko bigenda bise kandi ariko yambiye ngo nzingu twange muvira ari niyo magambo mukuru wanjye akoresheje ngo ngende muvira aravuga ngo fata ibyawe umuvire hano cyane uziko nziko mu magambo bayabwira yenda abantu badafite icyo bapfana cyangwa bafitanye amakimbirane ahisha muri gupfike ubwo ndisano ryari hagati yacu wenda naryo cyara simbizi kuko nta nanjye nyine gutyo gutyo yabimbiye umuntu ngana nka ubu ngubu wakuramo n'indi ubundi mba moreramo ibiki ngo nakuramo iki wakuramo imyenda gahindura indi agiye ku ishuri nyine gahindura imyenda gera ngo ndikumva ukuntu wanyweye urumogi kugeza ubwo mama waza kubinyurira nkaho utabirebaga wi ubundi kayumoje wahera nk'ubitambe sire eyinyinyi ubundi si wabanderaga ubuse ko nk'ubise ubu ngubu buraza kunyishyurara none yo kwangubisa hano kama mbere cha tararu kuzukuzi kubikubitaye baruzi kuri uzukuzi kubitahera naga ari mu bwangu bwanje si bwa butekereza nisu no suba sa tsuki kuri umwana mukuru nyana na babara kuri umwana mukuru kandi uzubwenge ubu koko wanwagarura rumugi wabuze ibindi bintu bwinyucyayi cyangwa ukanwigikoma wenda ukanwa namazi wajyaga ku rumugi Kano kumukunja kumva umva ngo umwana ateye icyuma se ngo ateye icyuma nyine Tuzangubwira makuru tanazi urajya ngo urumogi na nweye sinagiye mu kimbo cyawo sinanweye icyayi wari kunywa Sinyakusore wakuroze umukozi mukorana mwirirwa mugendana ngo muri inshuti kumbi yarakuroze ndagenda nange kubera indambi ndanwa abari njye ubwo burozi bwawe icyayi cyangira ari kunkura kimwe uwo bubayeho ngiye ngenda mu musazi nkaho nabaye nabaye ikisi uwari wabona umfata teronovisi njya gukubita mama wanjye Hagu bure kunchimira uri kuzungu bitaka mabiri z'umuntu. Eh, eh, nvuga ngo nyakusa rero. Ese mama. Baje utekereza kabi. Okay. Ah, nose wabwo niki ko kubwo rumubage rwa rwanje. Isha ko nzi ko ibyo batabikorera. Nuko rero yabikoze. Ese. Mukuru wanjye ari aguci inyuma na rimwe. Eh? Oya nuko baza gusa. Ndi kubaza. Yari aguci inyuma na rimwe
amagambo kakomeye. Oya kandi kubaza nyine kubaza gusa nta kindi kiri nyuma y'ibyo nuko kubaza twiganirira. Kuri yo twaganira kuri icyo kintu. Hari kintu bitwaye se mukuru wawe? Okay, niba wumva nta utabimbira nta kibazo ntacyo. Ahisha ni mukuru wawe mukuri ubivuga. Ariko ahisha ni umwana mwiza nubwo nange ngiraho nkamukeka ariko arongera akaba umugore wanjye. Ahisha aritonda. Umuntu nasenga niba utabizi. Senga? Ya! Njye njya akenshi umwanya munini yicara muri ino salo ntashobora kuyicara adafite igitabo cyo kuririmba na Bibiliya yo gusoma. Kandi noneho njyewe hari n'igihe mutungurana ahita amubwira nti umurongo wagufashije noneho nguyu ugahita amanuka cyangwa ari za Matayo niba ari zo. Ubwo wenda hari ukuntu we sinzi ubwo wenda we mufite ukundi kuntu ariko ntacyo nabazaga tu nabazaga nta kindi ubwo reka nitahire nyine nyese urumva nabiyoberwa umva barandoze yandwaza akajya byigamba kuki nabinyweye nyese ndi ikigoryi kumbe buranya gusa ashaka kundoga shakaga kukuroga nyine uburitambitse uburabunyweye banditambitse ndabunywe nora kugira ngo nshimire ko nanwe ibirozi byawe iyo mba ndi no gupfa na kuba narapfuye mu kimbo cya ubuzu nkubita bikamambi kuki ndi ikigoryi yewe nduruzete ngo bimenye se byo byihorere bandi boreshi uwo ni ukumbona gutya nduru papayi ndi patejone byo byihorere ho mwaka nje nago ubungu ndi gutekereza kunywa mwere umugi uburyo urumugi rero ruzamo homwaka ntago ndi kubyumva uri gukora homwaka ndi gukora homwaka nyine homwaka yikise ubu ni nibiye acyabirebe nalo siri kumbaza acyabirebe homwaka izina rya Yesu nuko abyara mugiye ngo bigize umuntu mutasi bi ntago bizi akira yinkoresha reka kugira umuntu muturashaje ati katika kajina na Yesu bira kashaka tarakuyoma yatamva na ibyemba nebwo buraya mana burete bwo ntago ari ishura he wafashe kankoresha uba wagiye kwiga wagiye gusunda wagiye mu rukoza so nange gusunda se iyi kope njyana ajya kubishushanya cyangwa ni mwarimo wabiduhaye oya reka ibyo ntago bishoboka ariko urataha se akazi kakuzanye urakabonye ntago birakunda ariko se kuba ahantu nita ko ari kwa mukuru wanje akansuzugura akajya nyirukana kwabonye aka bo mva mubwire urono rugo ntagarurwa ahisha gusa sibyo uru rugo nurwe nange tugomba gufatanya icyo twanzuye n'icyo dukora ariko mu gihe yafashe umwanzuro wo kukwirukana ntabizi uwasu umwanzuro uraba umwanzuro ari uko mbyemeye sibyo birumvikana so rero uracyari hano kugeza tubikubwiye twembi ahubwo fata ibyo bikapu bisubiza aho byagiye ese waba uzi ukuntu yabimbwiye ameze wuzi uburakari yabimbwiranye ese ntagaruka amaha kariwe wampaye icumbi ubizi kariwe wanzanye ariko nakubujije ntabwo ahisha atanga icumbi dutanga icumbi sibyo birumvikana ndabyumva nimwe mpamwa yicumbi so rero fata ibikapu nta magambo menshi bisubise mu cyumba uracyari hano narabonye se ko nakubwiye ko nzakurangira akazi narakakurangiye urajya he ariko dore mana ya banzu nyicisha ibici banzu binyigisha reka kwigira umwana urashaje sibyo mana we baba winyere ku rworutsira mbega ukuntu rwakoze rutirondereza yewe we nyereke ibyo byaya urwo rupironi ni ndo rushushanyije ego yezu we ubundi mu bintu bakuguzani hano kunyigisha nibirimo wanyigishije kwamoresha homework kandi wasanga rwo warwishushanyirije dore ko abana mwatangiye kunkura umugi muri batoya abishushanya se cyanago abishushanya kanange ngabishushanya shamoresha homework nigendera urabonira izuba ritari kumwe n'imbwa bahaho reba reba aho ngaho uko mwabyiza simbizi ibyo babigishije ubuse wowe wakugira ngo reba hano ubuse ndareba he uwo nuri kugira ngo reba hano andika ngo ikibuno byandika ngo urubuno rubaho ikibuno he urwo rwo hirya hano ikibuno ubwo ni urubuno bimbwiye mu kinyarwanda se tabyandika mu kinyarwanda bakubajije ngo iki byandika mu cyongereza ikibuno mu cyongereza wereka mbikubwire mu kinyarwanda ujye gushaka abantu bazi icyongereza bikubwire yose ubundi nawe urandera utazi n'icyongereza mbo nako njye nashi kukurira ahangaha ngo nkwigishe n'ibyo bitsina uzajya umbaza ibindi bintu byakubaka mbaza ngo good morning andikaho good morning hano ku kibuno nyine ukandikaho how are you nyine byandikaho how are you usengera kugusuhuza ubusuhutse hano hanze akagira uko ubona yavuga ko tugusezereye gute tutaguherekeje bimeze bite
Erego bikibazo sakazi, ubu kibazo turimo si iby'akazi. Ikibazo ni hano mu rugo. Umugore wawe niba nyirukanye mukuru wanjye ambiye ngo nimvaha. Imva ibyo byihore ni byanjye na gabo ryanjye byo bikapu cyumba. Sinzi nago nzi gose ko se wagabanyije ibyo bintu. Genda ukora icyo ndi kukubwira, sindi umugabo hano. Njye numvaga ariko nanjye mpaza akagasuzugura. Ntagazonjya kugasuzugura. Jugunye uko abonye, uko atekereje akanyirukana uko. Bindekere. Sibyo. Bindekere. Nkuko nanjye mba mu rugo rwanyu ariko nanjye mfite icyubahiro ngombwa. Ntago ari ukunsuzugura gutyo gutyo. I know. Bindekere. Sibyo. Subiza mu cyumba. Urabikemura. Wagiye. Nase kuki uri kubimbaza kandi numvubiye. Wewe nakubwiye ngo mbwira hano kuntu yitwa iki buno se iki. Good afternoon. Haye. Good evening, good evening, good evening. Ndoba gutoraguye ubundi warize okay andi kawo goodbye teacher no hayi wowe banze nani shuru akandagiye goodbye si kibuno cyarajya goodbye gute ko mbe gurutse na gwakoze rutirondereze yewe ndebera indaya hano kuna kubye ngo ngurandika amazina ibyo byibitsuno bizanyeho nawe dori pironi we yewe we banze ngore cyo mu aka foto yewe dori ma doro rusinga rw'amashanyarazi ngore cyo kwangure cyo doro muringa ugire rero kumushara uragabanyuka Uhangureshije wowe wakukava mu butiko. Ubu mama wawe arabizi neza kuri kwicara ukajyura rawicaye aha ngaha uri kuzuba wagiye kwiganga ibintu ngo byurutsina. Atabizi se naga. Bo, nashaka kukubaza umuntu watumye inkuru umugi. Urakoze cyane ariko nyakuso none ndamujumbi tindo mu muzuru ndamukaraga ndamupfuna muhamba ndamusiramura. Yewe mbega urunyabwo ibintu rwankure. Umva reka nkubwire. Ira watermelon. Ngiye kuyihindura kokombure. Urayihindura ute? Naho ni mwebwe mubana mutumvikana. Ni gute ubundi wowe ukunda mama wanjye? Mwebwe ngo umukozi umwe azakunda mama nunda mukunda ubundi abagabo mwese kwe cyo muba mushaka mama wanjye muba mubona ari zahabu uru rutsina ni nkurwanya kuso narubonye Yesu we mwebwe muzarindagira mu bagore n'ababonye ndakubwiye gukoresha aho muwaka ngukazana ubutiko bwo kukuroga bagiye kukuroga se wabakunze mama wanjye ariko akundwa n'abagabo nawe rero hajyaga abanya rwose nari mbigendeyemo none akarakanze kunkoresha aho muwaka mama Hey Nandi, meze bite? Meze neza. Mukwimisa. Ah. Arushye bitse kubintu busase? Yeso bwo busase. Nakara busa rwose. Busura yo. Karukuna. Ubu ngubu wo shamana nyakase mvukireho kino gitenge basa. Namaye nabi. Wambaye nabi? Aho gusugura mbaye. Kamwere. Arahari. Nakahari. Ariko amasani yari bose. Aha. Aho sindugo nako ari kugihera mu mutwe. Kamwese katirihe. Kagira mu gurutse. Gurutse. Kwigoye kitera na gutse. Yimisatsi yagaragara ntari bi. Kagira gurutse. Kwitera gurutse. Yee, nako mbimenyereye. Ndiye numbona batamenyereye we ari kuko bikose uye nawe ndega ntagara umuturage n'umusirima babizi no se ndiye ntagaba mbona ku munsa ah nanuga ngomba kumenya naye sazi kuziranye n'abagore babakene urambira ngo ikisegura ntagaze uramuga nyine ko njyewe ndumu protocol nti mbe mubwira bwo niwe mubwira tamuga sherine wa muntu nyine wa mubyeyi mama we stay queen umva witonde umugabo wanyitonde uvuge witonde uretse ndakwereka ko ndi misure byirira
Nagunzi. Kuriye kwemeka nk'amatsera. Yego. Umva mugire. Kuriye. Yokubise skubibaze ko bikubereye. Suko wasashatse ubuka. Ndarese tuzagenda ryari nabyemera. Umva. Bari batugiye hariye uyu munsi ni rodisi. Haro 20. Kuri mese 10. Dushyire minsi 10 nyine umunsi kugira ngo unamutera amasomo unamwigisha urumva nako ahita bitwemerera kakanye urumva umuntu yahita byumva sako kanye. Oya ntari bi. Umva ko ari bubyemere. Ubundi ndaba mudi kumuryoshya muri mese make yasta umva zimwe atarasomwa bona. Ndamwita amvuge se ndawe. Wo mugore barampinduriye cyangwa. Nge kumukunda urwo rugize mukunda. Reka mubwize ko. Jijisha wibuze uburyo mbara mugabo nakunda. Menya ko hari miki. Inote. Ubu butindu urashaka kubupfiramo? Ubase kuno mugabo nzamucika ariko umunsi umwe. Ese ubona ndi sere mu buzima bwawe? Oya none nago apfa kumucika gutyo. Ese barabantu reganaga bara mu mugabo wawe ari kugomba kujya umujijisha umujijisha. Muri siya none ufite sheri. Gaho. Ese ufite na sheri. Mama futa ariko shawe. Na akabwa mara kutubuka. Imbi imbambira. Buru muri. Kwemera kupi. Ira buru muri. Ngaho sera. Ariko nyine ni naka Jackson keza nyine. Shaw nyine uko kuryoshya tukaruta umugabo wanjye nanone kukubona nakureho kangeze hano ngaho ngo gafite umugore kirwa kaza kanisha umutwe kandi gafite nimba ari umugore barishe ntago nzi bijya mbere nanjye banze tubanira ku nuzu niga we banze ubitsobanure kugira ngo ninge ngo niko nyine se ngira ngo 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 mwana Nakonashoka. Genu njangu nibije ndo njangu nika gicucu. Nakonashoka kunika. Nako nge se muta kubaka. Nge se muta kubaka. Gusa nubishaka tumirwaye. Sobanurira ikintu ikintu urimo arashaka. Mwana wabuja kucyo muhaye urumugi. Ubiki? Ngo ngwiki? Mwana, umwana wabuja kucyo muhaye urumugi. Kuki use wowe yarumwe? Areka yisho. Be careful. Ibi bintu tugomba kubikora nange nawe. Kuburyo umugabo wawe atazigera mvumbura. Nje ku inchuti iri crossed. Mana wagize se kutatuye muri zino karitsiza hafi. Oya kicukirose. Kunana umusahuri. Mugabo wange ntagenda ntajya mu kabari ntagira gute. Mbomera nawe ari ntuze yobeze igenda nta. Ni kicucu. Nagaba haze ntaze iyo bibera. Nta bya. Yagize imana bana ari monza sanga nifite akabibiri yakanje bwo none nabuza nayishyize. Nayiguze ngo mbe nisomere. Ariko humura nayifite muri telefone. Ndabasomere. Akuturi turi kagisha muri. Nago naya nagariyo bigusaba. Eh naga binsaba. Nagariyo bigusaba na mpamvu. Ko naramusobanuriye nta mpamvu zo kuza kukugenzura. Naguri pasteli wiwe. Nizere ubwo nyine wewe wabigiyemo ubungenje kuri deal. Amakuru se ya Nadia. Shamba barira Nadia yarananiye uzi Nadia narage mwereka sha umusaza w'inshuti yanjye umva. Gere yavuye muri England. Yamukozemo akazi se. Yeah shamba barira. Yahise agenda akamubwira ukuntu ngo muri ibintu by'amadiru. Ushana ina mwigize nk'umwana mwiza nziko ngiye kumukoraho nka bibiri abaramubwiye ngo buriya nandu ngura mu buzima gakora amarenge oya sha umusaza baranyandikiye arambwiye ati burya wanyigiraga umwana mwiza uri kuri ari ugera nti arakubeshye sha baramunjanye sha natera mutwara munjanye none uracya muhana abandi bagabo ndacyam ariko reka nkubwire wamuretse ni weho urabizi ko gye wumva ayije yangira kora Eh, ano hose mbanda pote. Kurangi meze neza. Nuko nyine wenda nashaje Chris Laying mugabo. Ariko nawe iyo Slayer. Mugabo wange no kamugeskuri. Ibyo bya ma Instagram waza ntabyaze. Ngo ya. Umuse menyama bari gundije we nifite mu buzima kugira niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ngiye kunshuti yawe. Kuryo. Eh, ma ke kuntu biri kunshuti n'undi kuva kera. Kuva kera. None ubundi ntagazigera amenya ngo. What is going on? Umugabo wanjye umusi yamenye amabara anyuzuye mu nge. Azakumbaza. Azantwara ababyeyi. Ariko umva. Ako ubona ko twavamo abantu babiri. Tukigera Paris. Akubwiye shusho urimo urayibona ubusa. Mbabarira uri ko. Mama pasti umva nkubwiza ukuri. Ubu ngo amenye ibintu mba nambariyemo amadeshire n'ibiki. Dore mama muramu mbindi mu rugo rwanjye. Umugabo wanjye sari sasa njye menya haturutse. None sura n'umwana n'urura n'uruhinja kuburyo mu ikina gahita apfa atatekereje. Nuko warushakaga. Ubone se ibyo ngibyo birakureba hije. Ngira ikintu bikurebaho. Eh? Urimo uvuga cyane kujya mabuja byumve se? Nabyo yumvishe rero. Mabuja yagiye. Eh?
Radio yumvishe. Nani soni ntago rushima, nana amasegonda arashira ngo tumwe. Washima wo. Ziba wakimara we ko mu rumeze. Ntago turi hano narituje kirekira muzwigirije wagira ngo ni wagira ngo. Njye nakushugirize no none. Ariko njye reka ngubwire. Urimo nantsembura. Nabanje ndakureka. Urimo nakomeza ntsembura reka njye ngureke. Eh, hari ahantu hamwe uri bukore. Katone ubundo buryo nguru. Nkore hehe, nkore hehe, nkore hehe, nkore hehe. Shate nyina ichi. Nkore hehe. Shate nyina ichi. We nkore hehe, we nkore ichi. We nkore. Shate nyina ichi. Shate nyina ichi. Ba ichi hehe, ba ichi. Shate nkore bibi. We ni so witi. We ni reta mu nera. Urasubira iwanyu. Urasubira iwanyu wowe. Urasubira iwanyu. Uraza gusubira iwanyu kandi urasubira iwanyu ijisho ryavuyemo. So. Umwanda giruko tumwandira. Genda n'urucura rudedesha. Urucura rudedesha. Umwana amabuje kwamera umuje kugira ngo urunyiro. Umwana amabuje kuri amwe n'urura n'uruhinja. Urura n'uruhinja. Urashaka kumusambanya none. Sheri bitese. Sabato. Ni kariyo. Ah, mukomere cyane. Sheri twanandi. Ni wawundi nakubwiraga ukoze Imana dusengana. Ni mushuti wanjye kuva na kera. Njye mba mbona abantu b'inzobe basaba wajya wajya turasese? Abantu benshi niko bavuga. No ku rusengero baba babitubwira ngo wajya ngo turavukana. Hanyuma se umpamagariye iki? Sinibyo nagira ngo mubwire nyine. Nkuko nari nabikubwiye. Tuzajya dufite urugendo rwo mu bindi bihugu na pasiteri wacu nk'abadiyakoni biwe tuzajyana nawe kwigisha ubutumwa bwiza abaturage bo mu bindi bihugu bitandukanye. Mufite urugendo mwembi? Ego ko ntabwo ari twebwe ariko ni uyu nguyu nuko ari we shiti yanjye n'abandi badiyakoni ku rusengero na pasiteri wacu. Nk'uko abivuze nyine tuzagenda hazaba harimo aba protokole batatu n'abadiyakoni batatu n'umushumba. Tuzaba tugiye mu ivugabutumwa, urumva ntabwo umushumba yagenda wenyine. Agomba kugira abantu bamufasha yageze hanze. Ako ntabwo ari kure, ntabwo ari kure, ni hano hafi, ni Bugande. Ukabuze ukuntu ukamutereta ngo ukamufatishe, kamurumuke ngasende kakakarangiza kamufatishe. Witonde wowe. Natereta umwana nyina mubona bite byawe. Witonde wowe gisi nkene bitabana. Hanyuma igihe bitabana. Uretse gato. Iki? Ko nje nawe twagiranye amasezerano niko ngo twiyunge. Oya wowe banze ubwire ubundi ni gute wambo akazi nge nakagusanzemo. Niho wakambere kitegeze none niwe uri gushaka kanyirukana. Kitegeze kiye. Umuryango wange uzaho urera. Kitegeze kiye. Wagiye. Uko nayo kwikwegare. Nuko turamara n'amasanga ngo tugiranye amasezerano. Gwe kwiyunga ariko ndebera. Etse mureke. Amasezerano yo kwiyunga se wanyerekana kontri signe. Wo wakiyunga urabona nge nakiyunga nawe. Nuburyo nta no kuzuganira neza. Uri kuzita uzwigiriza umuntu uzwa uzwigiriza sa. Uzwa guze gato se na nakora cyangwa uko nibuna gukubita n'icyo ahubwo. Je nibuna komora ahubwo ko rwigize nabe. Hanyuma ngo urumugize. Ngira none uko ushaka kunga gukamura umugi. Inde se washaka kuruka ibyo se wabikuye. Umwana byose yabimbwiye. Arambwira ati nyakusongeye ubwange yaraje arambwira ngo njenge kurova pati no rurara umujyo nkwe niwe umuntu agombaga kuba ura mwana nago zubushashwa gira wo ubu ngo bura mujye bera ura mwana ashashwa gira ubwo Bugande niwe witwa kari hafi n'ukuri ni hafi se wajyeho namaguru hoya kandi sugira ngo uva hano uje ugira ngo ugere Bugande do namasa umunani yonyine kandi tuzaba tugiye mu ivuga butumwa n'ukuri urumva tuba dugisha Aisha azafate amasa umunani ari mu rugendo. Ariko nawe nk'umutware wasigara umusengera. Kandi tuzajyana. Aho se ubundi wa mungana? Urabyumva ute? Ave. Yewe. Kubwiye nguzaza. Urugendo shuri. Ntabwo yabyemera rega ndabe kubwiye gatatu. Yabyiwara azagera haze. Ese byo? Eh azagera haze byiwara. Mbarashe simbi zini buri umudamu cyangwa. Enje ndu mama. Mama afite abana babiri. Nice. So go. Ntacyo. Nibyo byonyine ubashaka kukubwira ni ukuri pe nicyo cyo ntacyo ubwo wowe wakigendera yego turabivuga turabivuga nyine nashaka kukuroga ukava mu nzira ukagenda nyine nose ubona twabana ese mama ushaka kungoga ntabwo twabana hano nyine umuhogo wereka mbwire reba ibintu byose wanzengurukijemo byose ni ingaro nta kintu kizima kiri mu mwana ni ingaru byose. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwanjye nari nzi ko bugiye kuba bwiza none bwabaye bubi kurushaho. None uragira ngo bigende bite? Nyagasani. Urarebye ubona ubwo ko muri iyi myaka mfite nkwiriye guhura
Imyaka ufite se ni iyi kumara iki? Kibintu ukora bitajyanye n'imyaka ufite cyane pe. Ntago bihuye ntago bihuye rwose. Witwara nk'umwana kandi urakuza. Ubwo urumva ibyo bintu bihuye he? Ucisha hiryo ucisha hino ngo ngiye guhura n'inshuti nzima kumbe ngiye guhura n'uru rupamara winyabwoya umvikane ugiye kugenda uhagarare imbere ya mabusha ubwire ngo ngiye ndeguye sinshaka gukora akazi kose mu bwenyeso kugira ngo twumvikane tutaza kujya mu bintu byinshi nubyanga n'imbaraga ziraza kujyamo samura kose ubwo azambwira ikindi gihe tuze tunasenge dore mpora mubwira ngo nze dusenge sumbaze akabyanga I'm going to go to the house. Sinakubwiye ngo ntago tuzi uwo ari we. Cyose ko nabyakiriye. Ubwo dufitanye ikibazo. Iyo nawe dufitanye ikibazo? Dufitanye ikibazo nubwo nari nabikubwiye. I'm going to go to the house. Ikisi unanyubahe kirebaye kigitera